wenda nirengagije agahinda kuko uhita mbyumva direct street, ariko nguri ko Imana mwarakoze kandi Imana izabamira umugisha. Urakoze cyane kandi mwababyeyi beza, uretse ubu ngubu mbimenye, nta nubwo nawe kuzigera mbimenya pe cyiza, ntacyo uzabura muri urugo. Sheri, utuntu urimo utuntu n'utundi iyo ngiyo nuko ya. Ubwo rero nari nicaranye n'umusore wacu turi kuganira, mubwiye amateka ye n'uburyo yageze muri uru rugo. Umuntu twamuzanye ari uruhinja, ikigaragaye ikosa ntago ari wo wamubwije ukuri, ikosa ni ry'umubyeyi wamutashye. Yasobanukiwe kandi aranezerewe, arishimye. Cyiza, siko bimeze? Yego, fiso wowe. Nu e la. Bisobanuro. Hashize igihe kingana gituvuye mu rugo. Hashize igihe kimwe ko rwose nanjye byari bindemereye, ngavuga se nimbikubwira nta kibazo bizakugiraho. Ikibazo cyeze kandi njye bireba. Nta kundi uzabifata nyine, icyo kibazo nifite ni ukuri kw'Imana. Basi banze. Urakoze, nta kintu ufite cyo kukumva. Reka nkubwire Fiston, ndi kumva ntashaka no kukubona mu maso yanjye. Umfashije guhaguruka, wahaguruka ukagenda umfashije. Nyine. Hari ukuntu nyine muri na mese nameze neza, noneho rero bikubitana na nyine na biriya bintu wasanze ndimwo. Nuko nyine mwana wanjye umujinya nari mfite ndawo gutura mu kwituraho kandi bitari ngombwa. Mwana wanjye rwose nkurikije ukuntu ari njyewe wakwirereye rwose, akwiyonyereza, akwihekera umugongo, ntabwo nakavuze kuri, ariko byancitse bitewe na cya kibazo cy'uriya mwana. Njye nita ko ari umuvandimwe wawe. Mwana urambabariye. Mama ariga, nta wundi muryango nzi ni mu muryango wawe kandi ndagukunda pe. Bana n'impamvu byambabaje cyane ni urukundo mbakunda ababyeyi banjye. Gusa abo nzi ni mwe n'abandi kandi biriya byaba kuri buri umwe wese. Yego, gusa ubwo rero ndishimye cyane. Umuswahili yaravuze ngo umoja ni nguvu, mu Gifaransa ngo l'union fait la force, mu Kinyarwanda ngo gushyira hamwe. Bagira gutya ngo bafatane urunana, iyo bazamuye amaboko baba bagaragaje ubutsinzi hamwe ariko. Yego, dukomeze dusenyere umugozi umwe kandi abantu bashyize hamwe baranesha muri byose. Urakoze, ndishimye. Thank you.
neza jire karame buriya nakundi kongo tukabigenza tukabyara kandi ka uti nyakire kwihuta kandi baye myinshi tukakagombye kubyara ndi mwana pe imyaka wiyizana kuko giye nabyeye nyiri mutoya shimiye rero reka nkubwiye musubiriremo ikibazo cyanjye cyo kongera kuzana ngo turabyara turabyara icyo kibazo tuzakivuga nawe uko umwana wanjye Shema agarutse. Ariko nange sinzi nimba nabayibonye. Boris ntagakishimye. Yereka yabuze mushiki we. Ntuzi n'ikibazo amaranye iminsi cya miliyoni ebyiri. Nibyo byatuma atishima ubwo buriya njyewe ndi kwifuza yuko bamara kugutora ewana nowera tukazaba tumushaka nyuma tuzamushaka nyuma banza tugira amafaranga kumve ukuntu Imana igira neza ubu murabizacamo tugende tubabakire ndabitegereje mbitegerezanyije amatsiko menshi. Nu e așa cum am avut o gufașă din urgia teramimbere, gucii din urgia de a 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 sukuvuga ko sukuvuga ko yitabye Imana ahubwo papa wanjye nabo muzi papa wanjye nabo muzi nago nigeze mumenya mbana na mama wanjye nanjye mwana wenyine yabyaye abandi tubona mu rugo n'abadufasha imirimo nyine yo mu rugo. Mama n'ukine. Yes. Ndi babanje n'abyaye. Ariko nakuze nyiri mutoya mbona papa wanjye naho hari kwera nabaganyira umwana singiteho simbi agaciro. Ariko aho majije kungana gutya. Nakomeje gutekereza cyane nk'umuntu ufite ubwenge gukora. Ibaze mama mbona mbona mama gusa. Nabajije kugerera nabajije mama wanjye inshuro zirenga nka 20 rimwe akambwira ngo papa wawe mama wari ngo yagiye hanze ubundi nkamubaza ese papa wanjye yaba azi ko yaba arateye ndabyibuze yabyaye umwana aramwangara abizi ariko ngatekereza ni gutuma umubyeyi muzima uzi ko yabyaye ashobora kubyara umwana akagenda akajya mu mahanga umwana akarinda angana nk'uko ndeba amajije kungana ataranatekereza kuza ngo ndebe nabyo mwumva ni urujijo ndakwinginze mbabari gufasha sibyo mbabari gufasha Fisto ndi kuvuga ikinyarwanda ndi kuvuga uri mutumva ndi kuvuga iki navuze ngo mfasha uhaguru kugende se ntabwo uri kunyumva. Nu mi-l tăniet tot. Mi-l tăniet atât cum bine Sorry, nu cu ibi la jos, nu vii frumos, sigur nu ești mai bun. Ha, și nu am vis, nu am nicio niște compacienti. Ibi nu am vis nici. Asta bun, noi nu cum cu anda care era cu. Ibi nu arăt jos vis. Ari cu navi cu gir. Sigur. Navi cu gir, cum gir mușchi o anje, nașa cu gir am banze, cum gir mușchi, na mam gir se. Cum gir mușchi o am marihan. Bună na na, we can't scurge mușchi o am.
Nta kindi nkeneye kumva. Basi muri iki? Nakubwira ko kugenda. Icyo kintu cyo nyine cyo aka kanya cyamfasha. Utakubona mu maso. Ariko nubwo nagize amahirwe nyine yo kuvukira mu rugo nkuko nabikubwiye rwifashije ariko ntabwo nigeze nishima kubera ko namaze papa wanjye. Mari kwegi n'ibindi. Gusa ngira ngo Paul tuzamubona. Shikubi nyine nanjye nkomera kuba mfite icyizere. Nkumva ko nzamubona igihe kimwe. Ariko hari ikigira ngo mbananyishitse n'iki. Uzi ko mutabona ibyo bimwe nabiguhereza. Ntabwo apfa kubikeka nyine kubera ko kibasi ndahari muri ibyo bintu byose. Reka bose tujye bicane bamwe bakurondera papa wawe. Nasaba telefone. Binini basi n'isi nyine ukumva ko ubabaye. Niyo mpamvu ushaka kumuganira ndahari. Turanganiritse. Ntumva nyine ncitse nyine. Nta kibazo bebe nuko nyine mba nshaka kugira ngo uganirize ntawumenye wowe story y'ubuzima bwanjye. Bura nawe igihe kimwe uzambwira. Hari nta kibazo bebe maje kubyakira, maje kwiga kubana nabyo. Gusa nyine mbona nsaba Imana ngo Imana izamfashe mbone papa wanjye. Nu e lucru cu asta. Asi urukunda rano ukunda no murinzi wawe urukunda rano rwagenewe kujya kuburyo tutakundana mu nzu yange se barakundanira akazi kanje iyo kaje mu inkundo karapfa ntabwo ubikana nagukubiye urahibuka urashaka mwirukane wawe ndabiyuka urashaka nyine mwirukane ako ntago ari umuti kunyirukana ehe ibyo urimo nibiki rero hariya muri nzu kademba barira Nsabye imbabazi, ndabizi ko nakoze amakosa. Mbabarira. Ariko urumva nta n'isoni biguteye se basi? Umutwe uri kundya. Umutwe uri kukurya ku bijyanye n'iki? N'ibisuko, urabizi ko nabirandura murabizi, ntukandakaze. Ndabizi, mbabarira. Nsabye imbabazi. Nsabye imbabazi se kuburyo utazongera gukundana? Usabye imbabazi zizi. Wenda gusaba imbabazi zo kureka gukundana byo nago nabikora pe. Aho ngaho nabane nkwiyemeye kuko umutima nyine umutima nje. Umutima wo gukunda aho ndawufite. Ahubwo uvuga ngo nsabye imbabazi zuko nzana urukundo muri business mu kazi. Kaba wumva? Ngomba kubihindura. Kandi wanyumva. Usi nsubije hariya wamwirumva nabaho gute. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
Novela. Novela. Ce gajo? Mugire. Yego ndabizi ibyo wumvishije birababaje. Ariko birakarira musaza wanjye. Nukuri umurakarira pe. Gajo nawe uje kuvugira hano musaza wanjye. Ntabwo ndi kumuvugira. Ariko nawe wamwumva. Ishire mu mwanya we. Wowe wari umaze iminsi utameze neza. Sibyo? Yumvishe biriya bintu. Ariko uzaga tukubwira. None se reka nkubaze gajo. Igihe kishize abimenye kingana gite. Ese yazaga kubikubwira nge nyirabyo mpari gute. Reka nkubwire. Niba ibintu yarabimenya kumva ko atagombaga kubimbwira igihe cyaje giciyemo n'ikinini. Kuza kambeshya ngo mu rwaba mugenga nsuhuze. Ntabwo ikimba baje ndari kumenya ibyo byose. Yego nabyo birababaje. Ariko sewe. Ubuse wo yamfashije iki? Amfashije iki? Kahubwo nyongereye agahinda. Ese uzi yabikubwira kirye giye kuno ari kumera noneho? Ndabizi neza yabimbwira kirage. We yari wakoze uruhare rwiwe nkasigara ndwana n'ibindi byanjye. Ariko sewe kuza kabihishira ahubwo nkabyumva ameze nk'umujura nk'umuntu kumva makuru andiho. Oya ariko nawe panga kubikubwira. Nuko hari giye hari inkuru wumva ukabura nawe uzihera. Nawe ishyire mu mwanya wanjye. Ndakumva pe. Gaje ishyire mu mwanya wanjye. Nuko ndakumva. Ndakumva kandi cyane. Sibyo. Ubaye uri kunyumva ntago waba uri kuza kunyumvisha amafuti ya musaza wawe. Okay, ngareka twemeye ko yakoze amakosa, sibyo? Aho kurabizi, Fisto akwitaho, sibyo? Sinaba no kuvuga kana gukunda pe, aragukunda kwitaho. Ibyo yakoze byose bikoreye wowe. Kuba yaracishitse, sibyo? Nakinaho yankoreye, nakinwa ngo yankoreye. Okay, katuvuge ko yarazwa ikinaye kugukoreye, sibyo? Ariko banze wumve yuko ibyo yakoze ni kubgawe, sibyo? Kuba yarabuze nahahera bikubwira. Byibuze wende yakekaga yuko fituri kinamubwira akabikubwira sibyo bitari gukomeretsa. Na kintu cyari kirimo kigoye. Kuza kambwira ko yamenye abanshimusa akambwira yuko ari n'uriya mushoferi wo mu rugo nta kintu cyari kigoye kirimo. Biragoye sweetheart. Nta kigoye kirimo kuri njyewe. Kuza kumbona mutishimye kandi twagombye kuba twishimye. Turishima numara kutubwira icyo tugiye kwishimira. Twishimire ko turiho. Tuzari twakishimye. Eh? Boris. Ntabwo wakwishimira kuriho. Ndagushimira Imana. Merci bien. C'est vrai. OK. Reka no kwishisha amatsiko. Amatora ni mu minsi ibiri. Eh? Ni wumva ibyo nari ntegereje ibyo izo nizo nkuru nziza. Urabona uramushuti wanjye Haruna. Uramuzi. Urarukundana namuteza agatego yinjira kwa mama Isabel. Kuko n'ubundi niwe mama Isabel akunda guhikira akacyo gukora dekora ahantu tuza dukora ama events n'ibiki byose. N'ubundi rero yamuhamagaye. Aramubwira ati itegure ugiye ibikoresho n'ibiki byose. Sari winyeretse mu minsi ibiri ahari amatora tugiye kuhakorera. Rero nawe wese njya karahambwira ati eba kuko ari wabimbwiye nzakubwire mu minsi ibiri. Ntiwumva? Urumva tutari kwegereza Munezero? Yee. Ushatse ko bakorera tujye gutegura costume zo kwambara. Costume. Reka mbwire. Hariya wagenda unambaye ikabutura, wagenda unambaye isengeri byose ntabwo byabyubashye nyine w'umuntu w'umugabo, ariko hariya ntabwo atsinda imyenda. Atsinda wowe nyir'ubwite. Nibyo. Kubyumva? Wowe nyir'ubwite utabimerita niyo waza wambaye ikoti riguzwe mu Butaliyani. Ntacyo byahinduraho. Ariko papa Noela, tugaruke ku kindi kintu. Ubundi kubera iki mama Isabella atabibwiye wowe ngo abe ari wowe ubanza kubimenya akabibwira uzakora dekorasiyo? Mbona uratekereza cyane ukagiraho ugireho imbere nk'iminota nk'ibiri ku bandi bose. Icyo kintu nk'uko cyo utari wagitekereje. Papa njye nabitekereje ariko nyine. Ubigumisha muri wowe. Ariko. Nta wabigumishije muri wowe. Papa reka mbasigare. Wabigumishije muri wowe. Wabigumishije muri wowe kugira ngo ukunde ubyibuheze. So impamvu reka nawe mbisobanure wumva. We yabimuteguje kuko n'abandi bakozi yagiye ateguza bakora amasuku bagira bate. Ariko Haruna amaze kubimbwira
least mbona bitambona ku rubuga duhuriraho yabishyizeho meme na email yahise yinyoherereza papa ngejwe ryanjye rero urabizi urarifite reka mbembaretse mwe muganira nange yarutungiye gukora ntakibazo ishimwe bya hatari imana imfashe nowe nazaba taraga muwazigere kingana kimukundana mwaka wose tuni nibyo yego nibyo Mazi umwaka wose mukundana mu kazi kanje cyo tawimuke nakije cyakagera ko tumubwira umwaka wose giye nako cyari cyakagera twumva batuzabikubwira none se sente nakuzenye mu nzu yanjye urumwizerwa kuri ngira bizi ngushye mu studio yanjye yewe no musi nanaje ngo tubane inzu yanjye wishyize amategeko ukundana uko wishakiye bujune yamuririrwa na sinzi bararye mnanamubura n'ibindi byose ukoreramo ibintu byinshi ntazi nge ndumva nta cyose kiri ahanga akazi kangirika pe cyewe ibintu by'inkundo byanyu nababwira iki ariko ntimuzica akazi kange mwari mva neza ukundo rwanyu ntibusanyicira akazi Kadın ağabey, bu kadar bir çapraz. Ubundi yinjiye ureba hehe? Asishyura uko ndi kukureba ubona ari ikindi kintu nabona ko tutubigishwe. Ah urakabije. Nkureba ukuntu twa twaragerageje kwifata kugira ngo atabimenya birangiye tu. Birangiye nyine tuguye. Ntabwo narimbize. Nge nayo ndi kukureba gusa turi kuganira mbona natuguye. Reka mubwire ubu ngubu gajo n'ubundi fisto ubu ngubu ndi kumufata nawe nk'umunyacyaha kumufata nk'umufatanyacyaha kuko nibwo utamenye umunyabyaha namuvuge noela kurakara kwawe bifite ishingiro pe ariko none ntabwo bishya kuri urwo rwego umusaza wanjye urabizi yari akwitangiye ahubwo yaranyitangiye ngo nibyo kugitangira se akamenya impamvu yatumye nshimutwa ntabimbwire ubwo bwo yakoze iki si ugukora akazi igice noela nagahubwo ngo urakare bigeze hano Ako narakabiri kumva nta mama mfite kurakara wowe. Ndabyumva kandi nakubwiye ko ndi. Ako su a a wundi mbwira. Wundi ni igice kiri kukugenza arasa kune wundi rugushaka iki? Noe la ngishye nushaka. A a ni ibyo ngo bazana ngo byumva nakubwiye ushaka iki rasa kunego. Nshaka kuba hafi. Reka mubwire gajo. Guhera uyu munsi iyi saha we na musaza we sinkeneye kubabona. Urikunyumva neza? Sinkeneye kubabona n'umunsi numwe. Bitewe nuko ibintu mwagombaga kumbwira nk'abantu mwabyumvise cyo mwagomba gukora cyo mwakoze ahubwo ibintu bimenye rabyiyumviye nubundi rero ndumva icyo uri gukora uri gukora zero sibyo fasha aho kugende nawe nabimubwiye cyangwa nabimusubirire mu mbwiye ko mwese nta numwe nyene yikongera kubona kuko nubundi byose nabimenye ngiza agahinda ka papa wanjye wanshimutishije ngiza ko umushoferi namwe nizeraga numvaga ko muri kundinda icyo mwamenya cyose mwambira hiyongereye hakanye sibyo sibyo byo ndikuvuga gajo nundi namwe ntacyo mumfashije sibyo mubusi yongereye igihe cyo gutaha mwataha ko nzi ko ngiye kumubyeyi inkunda ko mbona mwebwe nta raganda y'umwe mufite yo kubimbwira nagiye rero gasanga rujya aranshimutishije ese ubwo amakosa nayashinja ndera byose si mwebwe Nagaye mwebwe mwamubiteye gajo. Doktere. Eh, nyamwe. Wajya ngo uri hafi ariko? Na nabaki. Nuko so imeze? Eh. Bon.
Uko niyemeje kuba nk'abanyamugi. No kubirenge hose. Nabonye bazabashiraho najeshiraho. Maze gusobanuka. Niyemeje kuba umunyamugi cyane nabanda rushiraho byabanje kongora ko bino bimaze gihe rwose nuko watinze koza. Ariko nibyo ugomba guhinduka. None. Kuza buri gihe ku manywa tabagwaye mugira iriya mu bitaro zanye. Kugira ibibazo rwose biri. Aho muzabona uza ku manywa kaya amasaha kagira tabarwaye mu mufite. None se nkora njyenyine. Ariko docteur, kabiri anti muzamusenga buriya mwirirwa musenga kugira ngo abantu barware mubone akazi. Ubwo se wakwifuza umuntu kurwara? Yega ni akazi kawe ugomba kwifuza ukavuga ngo Imana ngo mpeze umukiriya. Uko kubura abantu bacuruza amasanduku buri anti bazabasenga mu Mana ngo mpeze umukiriya. Ibyo ni ibindi. None sizo nabe navuga ngo ni business mwese mukora business. Ariko ni bino se ko ari akazi nyine. Nyine isanduku batayiguze. Ntabwo yarya. Akurumva rero ko baza basenga ngo Imana ibaheze abakiriya. Mama Kiza arahari? Ayiwe! Dore we! Kera ganti waherukaga na muntu. Da Mama Kiza ukiba muntu. Ngongo iki yagiye? Ubu ni Godance. Uzi kera ejo bundi umva kubwira kuri kuntu yagenze. Ejo bundi. Mama Godance yatutse Kiza hano aramubwira ngo kuba aramutoraguye hantu mu ishamba ngo baramuzana ngo ntandike ntazagira muntu ngo habe ngo n'umurima ntandike tubaza umuheza ngo ntaki ntagira ngo habe n'ishuka ntiki tucosha nyama yaramukubise gucya ngo ntabwo ari uwo kunaje narabibonye ariko nazaga nibaza ukuntu Kiza adasa na gicuri yabajya bitase aho tubibwire bose ariko nazaga nibaza ukuntu adasa na gica kabyibaza none aho Godance yaravuze ngo ntabwo ari umwa ari uwa ngo hano si mwakiza da kandi ngo bagiraga n'undi mwana witwa Shema. Ejo sindi umubona. Mama Kiza ibyo ntarabivuze. Aho nta Mama Kiza ukiba muntu rwose. Boris, Kiza amahirwe njye ndakubonye. Babu, mwese afite icyo kibazo. Njye ngo mfite icyo kibazo? Nta soni njye urampangika telefone njyewe ntatsa aho kugira ngo hazemo pome abantu bagasuhuzanya.